tubaha ikaze rero kuri Fire TV Show, umuyoboro wa YouTube ugiye kujya ubagezaho amakuru menshi agiye atandukanye mu ngeri zitandukanye. Ubu ngubu rero tuje kubabwira amwe mu makuru arimo agenda avugwa hano hanze mu myidagaduro, n'amakuru arimo agenda avuga yuko groupe twakunze twamenye cyane mu by'umuziki Arban Boyz igiye kuba yagaruka, ndetse ikagaruka ari batatu buze nk'uko bayihozemo nk'uko twabamenye baca ibintu hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ni groupe rero yarigizwe n'abasore Hambo Nizo ndetse na Safi. Ni groupe rero yavukiye mu karere ka Huye, aho ni muri Butare n'ubundi mu mwaka w'2007. Ni groupe yavukiye muri Butare nk'uko hahoze ari igicumbi cy'imyidagaduro ku rwego ruhambaye cyane, dore yuko ari naho hagiye harema bimwe mu byamamare tuzi hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda bikomeye mu muziki, byagiye bituruka n'ubundi muri Huye. Arban Boyz rero yaraje ikora indirimbo zatumye imenyekana harimo nk'icyicaro tubamenye tubanenge sindindyarya ndetse n'izindi zagiye zirya hiti muri iki gihugu. Rero iyi groupe yaje kuva mu karere ka Huye iza gukorera umuziki wayo hano mu mujyi wa Kigali, iza gukorera umuziki mu mujyi wa Kigali, dore yuko ari naho bakoreye amahiti menshi agiye atandukanye. Bagiye bakora amakorabo muri East Africa, bagiye bakorana n'abahanzi bakomeye hano muri East Africa, bikagenda bibazamura izina, dore yuko ahagana mu mwaka w'2016 aribwo iyi groupe nayo yisanze yatwaye igihembo cyari gihetse ibindi muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda mu bijyanye n'imyidagaduro. Iyo nta yindi ni PGGSS cyangwa se Primus Guma Guma Superstar. Aha rero ni ahagana ku itariki 16/8/2016 nibwo Arban Boyz yisanze yatwaye kino gihembo cyari gihetse ibindi muri icyo gihe nyine nk'uko nari maze kubikubwira. Rero iyi groupe yakomeje gukora ibikorwa byinshi bigiye bitandukanye irenga muri East Africa, yambukiranya imipaka kabisa, ikorana n'abahanzi bakomeye, aho hari nk'indirimbo bita Tayari bakoranye n'uwo bita Iyanya, ndetse na Show Me Love bakoranye na Timaya. Ni indirimbo rero zagiye zibafasha mu kuzamura izina ryabo, ni indirimbo bakoranye n'abo bahanzi bakomeye baturuka mu gihugu cya Nigeria. Nyuma rero gatoya iyi groupe yuko n'ubundi imaze gutwara Primus Guma Guma Superstar, nibwo rero mu mwaka w'2017 umusore umwe mu bari bayigize Safi Madiba yaje kuba yatangaza yuko yatandukanye byeruye n'iyo groupe, ndetse yuko ashaka gukora umuziki ku giti cye. Ubwo rero icyo gihe groupe yari isanzwe igizwe n'abasore Safi Nizo na Hambo, icyo gihe yari isigayemo Nizo ndetse na Hambo. Safi yamaze gufata inzira yo gukora wenyine ku giti cye umuziki. Ubwo rero iyi groupe n'ubundi yasigayemo abasore babiri nayo imaze kukubwira, nayo yakomeje kugenda ikora izindi ndirimbo ndetse n'ibikorwa bitandukanye, ishinga amalebo kugira ngo iyi groupe itaza kuba yasenyuka. Rero iyi groupe n'ubundi yaje gukora zimwe mu ndirimbo zakunzwe, abantu bakavuga ko ari comeback nziza, ndetse yuko bagatangira kubona ko nta kibazo cyo kuba Safi Madiba yaba yarayivuyemo, dore yuko bakoze indirimbo Tanapo bayikorana n'umuhanzi Babo, ni umuhanzi nawe w'umunyarwanda, ikaza kurya hiti, ndetse n'iyo bise nta kibazo bakoranye na Redman ndetse na Bruce Melody, ndetse ni zimwe mu ndirimbo zakubise hiti zikomeye hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, tukavuga ko iyi groupe kabisa ikomeje imihigo yayo. Rero n'ubundi ubwo iyi groupe yakomeje kugenda ikora ibyo bintu byose bigiye bikomeye, ariko nyuma nabwo bikaza gusa nk'ibyanga, dore yuko groupe yaje gusa nkaho isigaye mu maboko ya Nizo, nyuma yuko abo bagenzi bose berekeje hanze y'u Rwanda, Nizo agasigara ku gicumbi ariwe usa nk'ufashe iyo groupe mu biganza,
ariko muri iminsi rero umuhanzi Nizo yaje gukora ikiganiro kuri radio imwe hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, yo ntahende ni Keti Radio, mu kiganiro bita Dunda Show. Ubwo yemezaga yuko bari mu biganiro ni groupe uko bayihozemo bose ari batatu bari mu biganiro, Nizo ari mu biganiro na bagenzi be Hambo ndetse na Safi, bose bari mu biganiro bari gufatanya kureba icyatuma bagarura igroupe ku ruhando rw'umuzika hano muri Afrika. Rero ni ibintu bigiye bikomeje kugenda byibazwa, dore yuko bikomeje kugenda byibazwa n'abantu benshi, kuko niba iyi groupe igiye kuba yagaruka, dore yuko ari groupe yakunzwe hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, ariko nkuko nari maze kubibwira umwe mu bayihoze mu cyasi bakina irimo, dore yuko we tugeze atangaza ko yavuye muri groupe Nizo, yatangaje yuko ibiganiro bishobora kuzabyara ikintu cyiza, dore yuko yavuze abishyize no mu mibare yuko bigeze nko ku kigero cya 70%. Icyo kuba iyi groupe yakongera guhuza imbaraga igakora bimwe mu bikorwa n'ubundi yari yaragiye isubitse, ni groupe rero ngire ngo yakwishimirwa n'abanyarwanda benshi cyane, kunanyujije n'amaso muri bimwe mu binyamakuru bya hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, amakomenti abantu benshi bishimiye igaruka ry'iyi groupe bibaye koko ari byo. Reka natwe twizere yuko nyuma yo kuba twari tumaze iminsi nta magroupe turi kubona mu Rwanda, dore yuko nizari zisigaye zagiye zisenyuka nyuma yuko Arban Boyz zisenyutse, harimo nka Dream Boyz ndetse n'izindi zagiye zitandukana nka Juda Muziki, twabonaga ifite icyerekezo cyiza ariko bakaza kugenda batandukana. Reka twizere yuko wenda iyi groupe ya Arban Boyz yaba igiye kugaruka, cyaba ari ikintu cyiza cyane, dore yuko byishimiwe n'abanyarwanda benshi cyane bakurikirana ibijyanye n'imyidagaduro hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Icyo usabwa rero nta kindi ni ugukora subscribe kuri Fire TV Show, tukagenda dukomeza kuguha amapdate menshi agiye atandukanye y'ibiganiro ndetse n'inkuru ziba zirimo zigenda zicicikana hano hanze. Stay in touch. Ubuzima bwanjye nabonye beza benshi, umwanzuro ni wowe, ni wowe.